nitwa Umutoniwase Nabila nkaba nifuriza abana bari mu kigero cyanjye n'ababyeyi banjye n'abarumuna banjye n'abayisilamu bagenzi banjye igisibo cyiza kandi Imana izacyakire. Ni byiza ko abana bari mu kigero nk'icyanjye bagomba gusiba kandi bagasobanukirwa ibihembo by'igisibo. Ni byiza kandi ko bamenya ibyangiza igisibo kandi bakabyirinda. Imana nidufasha ubutanze abasobanurira ibyangiza igisibo n'ibisobanuro by'igisibo. Mwari kumwe na Umutoniwase Nabila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.